So abakinyi badahari ni Prince tari buze kugaragara kubera ko ari muri Latvia abandi bose bari bakoze imyitozo bameze neza guhita umutoza Mohamed Wade ikindi namenye nuko Mohamed Wade afite match ibiri hari match ya Mukura Victory Sport na match ikurikira Rayon Sport izakina nande Tenseri nizo match ebyiri Rayon Sport irasohoka izi match arasabwa kuzitsinda koresha eshatu nazitsinda azakomezanya na Rio nazitakaza azaba hari Rayon Sport umukoro wo kuvuga ngo mushaka ni mutoza uri hejuru yanjye ariko mu gihe ari bwitware neza kuri Mevesi mu gihe ari bwitware neza kuri Tenseri abari umutangire kumwakira no gusaba inema kugira ngo mubashe kubana nawe kubera ko ubuyobozi bwa Rayon Sport bwafashe icyemezo cyo gutekereza ahanini bashingiye ku bitekerezo n'ibyifuzo by'abakinnyi kubanza kureba se uyu muntu kuko ameze gute hari cyo yadufasha nataza kugira umuntu uza kuvuga ngo kubabwira ngo hari umutoza wundi nguri mu biganiriro na Rayon iki izo dokima zira depoje mu biro bya Rayon ariko izo dokima ntibarazicana ngo bazirebe ntibashaka no kuzireba babaye bahaye kizere uyu musore so niyo mpamvu rero kuri Rayon Sport kuri match ya Mukura niho ari buze guhera urugamba ahatana n'ikipe bita Mukura namenye ko yakaniye ku kigero cyo hejuru Ikibazo ikina na Aperi Arena Retour iyo ni imwe na Rayon Sport Arena Retour ubwo ni match n'ukurusha gutsingwa na AS Kigali n'ikipe ntoye n'ukurusingwa na Kiyovu n'ikipe ntoye ariko izo kipe nye izishyira imbaraga zayo zose kuko wabisoma no gutse mukuru atsinduye ihuye ibitego bitatu na Etoile de l'Est yagora gute Aperi kuburyo itsingwa bigoranye ku munota 95 kandi yasohotse iri Kigali mukuru ikina cyane izo match ebyiri izo kipe ebyiri ahubwo akantu nibajije Ward aramusatakaje kuri mukura niyo yanganya akanganya na Tenseri yaba taye manota ni mu gihe Aperi yaba yatsinze ubu na atanu Aperi irusha Rayo icyo gihe yaba abaye icyenda umutoza mushya hari ikintu yafasha ku gikombe cya shampiyona icyo gihe bazamureke cyangwa uwandi wamureka nyine kuko niba amaze gutakaza amanota menshi Aperi yagusize ko Rayo ibireba Mukura ntabwo ireba Musanze amanota yegura ushobora Rayon Sport amanota 7 ariko Musanze tuzi umwanya wose zatakaza kugira ngo igume aho ngaho hejuru Musanze biragoye ariko Aperi niyo wabonye niyo kibazo kuri Rayon Sport ko nizo zihanganiye igikombe Rayon itakajeje kuri Mukura reka tubare urugero ejo Rayon Sport inganyije Aperi igatsinda Muhazi nkuko byitezwe Aperi yabirushije Rayon Sport amanota 7 juru nikurikira Etenseri mu gihe ndi kirana cyaba kidahari ikanganya yabaye amanota 9 mu gihe Aperi yaba yatsinze icyo gihe Rayon Sport gutwara igikombe kuko kurusha amanota 9 bya bigoye ahantu hari hurizo ni hamwe rero uyu munsi Rayon Sport izanye umutoza nyuma ya match ya Mukura umutoza mushyashya yakugarantisa kubwira ko azatsinda Tenseri kuko umutoza mushyashya araza ntamenyere group atangire kubaka bushya atangire filosofiye kandi arayitangirira muri shampiyona abari gisubiza kiza iyaba Wade akababereye mwiza batekereza ku mutoza mukuru muri phase retour simple iyaba Wade akababereye mwiza n'icyo ni kiza kurushaho iyaba Wade akababereye mwiza batekereza wabushaka kugiza niba Wade abona umusaruro ateresanse bwe araho bigera ataru wagateganyo nta nundi wabushaka kugiza haraho bigera ukabona Rayon Sport itaga kuye kuba nyinitozwa n'uwo nguwo ko ni ikipe nkuru nibigera muri phase retour imyori iraza kuba myinshi harazi igikombe cy'amahoro harazi yo champion iyo rero umaze kugera muri phase retour imibare iruta uwo muntu nyine wari sensible iyo iruta umuntu nka wadu taratoza ikipe n'imwiremereye turimo turavuga igikombe cya champion mu buzima bwa yinjiye mu Rwanda bwa mbere agiye gutoza ikipe nka Rayon Sport iri kuzuza hafi imyaka 5 nta gikombe cya champion icyo gitutu kiraremere ubwabyo byongere no kunyura ahantu barimo baraganira ibyo bintu ni igitutu ni cya kintu cyabaye Manchester ufite ibikombe byinshi mu Bwongereza
uyu numwe kwa 10 nta gikombe itwara icyo bwo kirahagije kunyeganyiza umutozo keretse umeze nka Ancelotti icyo gitutu kirakomeye cyane ubwacyo iyaba wa Deloria kagarutse Rayon Sports twa iki gikombe ndi mwaka wa 5 kurikiranye niyo cyatwarwa na police mu bigero ape nitwa rya 5 ariko kuri ni umwaka wa 5 kurikiranye nta gikombe ubwo utarebye neza uba usanga ubaje muri ya myaka ya Manchester United navuga ikindi kintu kikwere ku buryo ibi bintu biba biremereye cyane Rayon Sports yagiye gukina derby igomba gutsinda APR igakurikiranya imikino ine ya polisi twavuga ahantu bikwerekera ko rero wadatarakura cyane igitutu nk'icyo ntabwo yabashije kugikaruma nyine ngo ubone iyo nsinzi byari ngombwa ko yinjira muri vestiaire ni ikibazo twamubajije mu kiganiro n'itangazamakuru mbere y'uko match iba wade ugiye gutsinda match ya kane yikurikiranye naho ndi mutoza urabikora muri Rayon Sports ugiye gutsinda match ya kane yikurikiranye igihe waba ubonye insinzi ibi bintu muri groupe murimo urimo urabyumvisha abakinnyi abakinnyi urimo urabategura cyangwa urayifashe nka match isanzwe yatukiye ko yifashe nka match isanzwe nk'izindi zose nka Mukura na Police n'izindi icyabaye twabonye Rayon Sports buryo akinnyi kuri ya match ni match busa ku busa match asabwaga kubona amanota 3 akagabanya cyane APR hagati ye n'ikipe ya APR n'abafana yasigara ama 2 agasigara rwana n'indi mikino ku buryo phase retour bikomeje gutyo ayitsindiye yayigimbira akaba yatwara igikombe twahoze tuvuga hano ngo yangirakira na Simba yangirasaba gutsinda Simba nishaka drop kukirashuka amanota 3 na Simba irasaba kuyitsinda kugira ngo baganye no ngo Rayon Sports yaje igomba gutsinda APR igakuramo 3 agasigara 2 baranganye icyo gihe igakura APR kunganya nacyo byari bitwaye ni ukuvuga ngo byari byiza cyane kuri bo niba tutatsinda Rayon Sports ariko nayo ntinadutsinde tunganye niba twebwe tutatsinda ikipe ya Rayon Sports tunganye nayo niyo mibare ya Simba ubu ngubu nganya nayo urusha 3 agoma imbere njyewe ninganya na APR ubu n'umutoza Thierry Froger ninganya n'ikipe ya Rayon Sports ndaza kuba ngifite ya manota 5 ari hagati yanjye rwose umutekano w'ubuhari musanze kunsiga nacyo bitwaye nzayitsindira nanone nubwo narayitsinze izasigara ko byamera kose ufite umukino w'ikirara nezakina na Sunrise yena shungana na Rayo gusa hagati yabo na Musanze ari mangahe nafite ikirara nese afite ikirara asinze yafata hari igitutu se yarusha Musanze no tarimo hari igitutu nahita afata umwanya wa mbere niyo mpamvu rero ikipe nk'iyi ya Rayon Sports y'igitutu kingana gutya hari igihe rimwe na rimwe ikenera n'umutoza w'izina rinini byibuza w'akazina kisumbuye ngenda byemera wasira ariko ikibazo Rayon Sports ifite uyu munsi si Mohamed Ward ikibazo ifite ni umuntu bita Yamene Zerfane muri depari Rayon Sports rero huye n'ikibazo gikomeye no kuvuga ngo Yamene niwe wabaye ikibazo aba n'imbarutso iyo gutangira nabi kwa Rayon Sports yatangiye shampiyona yatangiye Rayon Sports mu kwezi kwa 7 yaje muri mu kwezi kwa 7 yego araza rese araza birangiye yavuye muri Rayon Sports ayikurishijemo muri Confederation ndetse no muri shampiyona niyo mpamvu gufata umutwa rose tukabura igihe ka kumuntu bita Mohamed Wade twaba twirengagije ko muri depart equipe Rayon Sports yahuye n'umwara butara babaniye niyo mpamvu kuri Mohamed Wade n'abahungu be barasabwa gusenyera umugozi umwe ku munsi waje kuri ekipe ya Mukura. Ikipe bita Mukura Victory Sport ni ikipe ikina ibintu byoroshye bisomeka. Ni Mukura ikina block igacungira kuri counter-attack. Si Mukura ishobora kudomera Rayon Sport kuri possession. Ahubwo ikintu Rayon Sport isabwa ni iki? Ndetse n'abamwegere baza kumubwira. Mukura irasabwa amashona aryashye. Isazishize bakinira ubu. Kamara zo batsinze igitego. Oya. Ikipe Rayon Sports nta mutwe yigeza kuza. Ni cyaruvumo no kubatsaza kuri Kamara. Kuri YouTube cyangwa kuri TV10 murabona highlight. Ikipe bita Rayon Sports barasabwa kuba efficace imbere y'izamu uburyo babonye bakabyaza umusaruro. Kubera ko twamaze kubona ko uburyo burenze 3-4-5 barabona muri match. Ariko kubyaza umusaruro nicyo kibazo gikomeye Rayon Sports ifite. Mu gihe babo byaza umusaruro, defense Rayon Sports amaze kutubwira ko ifite ubushobozi bwo kuba yakina kandi karinda. Match ikarangira nta kintu kinjiyemo. Barabitweretse kuri derby. Bivuze ngo no kuri Sunrise barabitweretse mbere yaho, nabwo barabitweretse bivuze ngo umuntu bita Esenu, Ruvumbu, Ojera, Charles Barre, Iraguha Haji n'abandi bakinye muri secteur offensive Rayon Sports barasabwa kubyaza umusaruro uburyo babonye. Mu gihe batabyaje umusaruro birakira igitutu kuri bo icya kabiri byongera bishyira igitutu kuri ekipe donc kuba defenseur wa ekipe Rayon Sports kubera ko mu gihe utarimo gutsinda
utuma adversaire atinyuka ka akagenda gutinyuka bikaba bya mu buryo bwo kubayabona bitego niyo mpamvu kuri equipe Rayon Sport ku munsi wejo uburyo bazabona burenze bubiri na butatu ye bazabona kuko ifite abantu bazi kuburema ifite umwe mu bantu bazi kurema mu buryo niwe bamere mu Rwanda ruvumbu zi kurema mu buryo nibwa baremeye uburyo burenze bubiri butatu bune butano nimo bijyaza umusaruro muzisama mwasanga professor amukura niko bamwitihuye oye ntago wabimwita niba oye biragoye yacagoye niba tari kibazo cya soteri n'iki kibazo cya Ngirimana n'umuzamu iyo bari butsinde niho bakesha insinzi ya mukuru soko wenda bakina imbere batoroshye ariko ejo niteguye match yiruka cyane umupira wihuta cyane Erita Tuzuberi ku mpande mwataka we sinzi uwari nta nagaragara cyane kabiri gatatu muvandimwe yarantunguye kuri apeli niwe niteze ubwo ejo Jay Paul kuri kabiri mukuru yashatse gukinira kina pe kandi kagura ikipe kandi gakina nayo ikwereka ko ikomeye guhozaho niyo kinanira ariko ejo niteye match izabikomeye ariko Rayon Sport ni ugufa no gukira rero igomba kubona atatu itakaje amanota kuri mukuru ejo rero ku mwanya wa karindwi sinzi ko mu gihugu Kiyovu irajya gukina na Musanze ifite 15 mukuru ubwayo ifite 15 iyo kazu iyi kipe yari yose kurahe ikibazo kibera kuko ntabwo tini yo twakora ngo bayikuye gatatu prime mukuru bakane imali bayikuye gatatu je n'umuntu muri mebeso bimbwiye ndabyiteguye ko umuri nyobozi bizaba ari hatari prime yakubwe gatatu ngo bayikubye gatatu wasiri ahubwo ari warumbwiye ngo babahaye make oya ngo bazakina nango andi bakaba batsinze oya eh avance avance bayibonye ngo babahaye avance wasiri na kandi ko gukana ko kudasanzwe ah mukura ni inganya na Rayo izaguma imbere ya Rayo amanota abiri ko mukura ifite 15 Rayo ifite 15 iyi match kugeza ubundi buremere mbese nikanga ntabwo yakora match ya mukura na Rayo n'ijo ese match ya kuro match ya Rayo Sport na mukura yori ko nta nubwo ishura eshatu match ya Rayo Sport na mukura nta nari mwija yoro ni ryari yigeze yoro ya kuri inshuro ntibisanzwe nyine ni ryari yoro ubu noneho Rayon Sport igiye kuyikina muri situation ku mwanya wa karindwi yo si mfite ikibazo cy'umwanya no mukiri niyo waba uri ku mwanya wa cyenda arimo ikari y'amanota ngahise oya champion nazo na manota nta na kipe iratakara cyane na kipe iratakara kuva kuri ekipe ya nyuma kugera kuri ekipe ya kangaki mu byo mwanya simbire bangiye icyo ndeba harimo amanota ngahe ukuvuga ngo kuri Rayon Sport ahaniri umwanya iriho nta hantu bihuriye n'amanota ari hagati yawe n'ikipe ya mbere cyangwa n'ikipe ya mukuru ya mbere ni arindwi si make yo bahitema si make ebyiri shampiyona iracyari mbisi uretse ko Rayon Sport ifite irindwi birasaba ko itaba nka bimwe by'umwaka ushize itsinze ikirane yabiruswa ne gusa itsinze ikirane cya polisi ibintu nibyo ra ariko ngo amafaranga mukura ngo bayabahaye ngo nibatsindwa bazayasubiza birashoboka birashoboka ngo bayabahaye mbere banayabakasa kuri salaire kuri salaire ntabyo hari ngo ngo nimutsindwa muyasubiza nuyakoresha nta kintu uzavuga bagwaye kugira ngo uyabike ntabwo uyakoresha uzayakoresha ariko watsinze ariko niba utatsinze wivuga ngo ariko ngo urabona ngo nawe nkemuye ibibazo kazungu niba ikipe ya Rayon Sport ikeneye igikombe cya shampiyona cy'iyi sezo tsinda mukura unayirusha si no kwitsinda gusa Rayon Sport muri iyi sezo ntabwo ino gukurikiranya imikino itatu itsinda icyo nacyo igi no gukina kwanze iri kuri icyo gitondo kurikiranye ibintu reka nibutse abantu imwe ebyiri eshatu enye eshanu utsinda gusa kandi nibutse abantu ejo ndumva mfite umuhamagaro ndamutse mbonye nkare yibanjemo abagande batatu imbere byanshimisha kandi bare bamupinga abagande bahe bose wowe wabanzamo bare wowe uri tekarikara mu myitozo n'umukinnyi nange namubanzamo kuko niba hari ikintu kizagora Rayon Sport umukinnyi uri hasi hagati ya Kevin Narashid umeze neza kandi n'abari bakutwibutsa karekare uzi ko hari igihe izakenera bare agasanga bare yarasubiye inyuma na ubwo none se kumubanzamo kugira ngo ujye n'umugarura kuri match ya mukuru kapitali bare hanze y'ikibuga ameza ati ashobora kuba yitwara nabi hanze y'ikibuga bare yasubiye hasi ku giti cye nese umuntu avuga hari ikipe yigeze bigira avuye Bugande akaza aho kugira ngo akomerezeho ni amene zerifani mu bakinyi bari hasi mu myitozo naba ni mitima n'umuntu bita bare hasi ku kigero cyo hejuru no mu myitozo wo mu gihe noneho mwajya bare igitangaza gihari Rayon Sport iratsinze ejo ishobora kwishyira ku mwanya wa munani cyangwa wa cyenda
ko gasugi shobora kuba yatsinze ifite 11 ikagira 18 basimbura gasugi ifite Etoile de l'Est ngoma za simburana ku mwanya rero ya munani gasugi ikaba ya karindwi mu gihe Rayon Sports yabitsinzwe na mukuru Didier Gomez da Rosa 2012 yabaye igikapu bayazanye yabaye wa 14 araza na deplasa paka kwa champion arayafite bayamuhaye oya arayafite mukuru yamuhaye amafaranga ayafite aya mukuru gusa amafaranga nabo akinaye timu yakinane amafaranga nabo sotera arayafite ni sogisi yego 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 abakinyi ndi kuba abakinyi yego yego ntandukano siri nini ndi kumwe nawe ahubwo nabonye ikintu bita motivation y'abakinyi bari motive wabateguye ukabwira uti iyi match uri bugesera na guhembya amezi abiri prime nginda gukubira kabiri iyo kipe bayahindutse bisa mu mitekerereze bihuye mu mitekerereze bigendanye n'uko nibisanzwe imeze niyo mabona barabwiye iyo factory rero nayo yirengagize ah ntabwo nayirengagije none se ikimeye kurapeli hari wigeze umva amatangazo ya prime n'urugero rworoshye match ya mukura na pepe hari amatangazo ya prime usanga yarara uko byahari byagiye bucici reka mbyashoboka cyane ariko mukura wabonye niyo wari witeze kuri tuvuga bamba wo ma tuvuga bande niyo wari witeze igice cya kabiri mukura akinye na nzira wenye n'umuzamu bamutera ko yese bamutera nkuru iratsinda gukina ni impamvu ebyiri itima gukina impamvu za mukura zigena n'iziye hari umukinyo mukuru udashaka kuvisa koze kigali kwitara bose benshi bashaka kuza Kigali. Wowe ushyira mu mwanya wagumi huye. Iyo ushyira mu mwanya w'itima umukinyi wa Aston Villa bahuye na Man City. Uko bahuye na Man City nuko bahuye na equipe wenda ya West Ham United niko akina. Ibi biratandukanye kubera iki? Match capitale uri umukinyi cy'ambere nawe ushaka kwigurisha. Ukiramo imbaraga zidasanzwe. Nta nubwo mukura ari kuvuga ngo ikina match ishaka oya. Mukura nuko match yamagaje uko bayikina itandukanye nuko bakina match ya APR impamvu ni iyi Soteri imyitoza kuri ya tigura Rayon Sports na APR itandukanye ni yategura amagaje kubereye impamvu kubera uriya mufana uri muri stade kubera kwigurisha harimo ibintu bibiri rero harimo ibintu bibiri rero aho ngaho arambiri mu kirere bameze umukinnyi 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 nk'umwakte arashaka gukina match we ku giti cye agitegura mu buryo buri extra yego none hiyongereho no kutagura no match ku rwandi rw'ubuyobozi nge match heruka yamukora narayirebye butare bakina na Etincelles match ya Etincelles bagiye kwikina mu mutwe wabo harimo Rayon Sports sinzi ikintu kidasanzwe cyabaye ubu match ya Rayon bayite Rayon Sports si ku isoko sase zina ngo bakinye nawe match ya Etincelles cya kabere Etincelles yarabatatse cyane kubera gutekereza Rayon wasiri Macho yo atewe macho yareyo. Macho Rayon Sports irakugurisha. Ejanda ngerenya. Ejanda ngerenya. Ibyo ndasoza ikiganiro anga. Sasaba ni minota 10 ndabonera. Charles Ban. Besenu na Oje. Bakire ko bakura ta. Nibo shaka. Sindi kumwe namwe. Ariko wari ni waza. Ariko wari byari cyangwa se. Ariko wari nyine. Ese ni wari nyine sugira ngo muhire Kevin Arashid. Wasiri. Nawe byuragerera nyindege ni. Ariko Oje biganira. Kevin, Ruvumbu nabwo anafite umuva umugenda umuragiye. Matches abitoroshyeje. Ariko se mwibuka ko Rayon. Niba ubona ko atari igice cya kabiri yari ibuze icyo gituma natwibukije. Pavel Nzira niwe wakoze akazi. Kuyemo imipira itaba ayarura buri kanya. Ariko ibaze atari iki. Uzabitwa ba Sebaduka Juma. Nana se nawe ugira ngo atari bishimye igitego. Sebaduka Juma. Eti. Mama ari ngo atari bishimye igitego. Bo hari hajemo ko kaje kucyabonetse ku isekonda rya nyuma na match ikomeye n'icyo bisobanuye none se rero ngo ntabwo wari bigeze gutsinda match nta match zindi ubukaka n'ubushongore bwa mukuru kuguhangana kwa Rayon burareberwa mu ndorerwa mu guhura na APR ko nta match isa nindi mu pira mabuye kazungu si APR murimo muvuga Rayon Sports ne yushije ibitego bitanu kazungu havuga yari ya bitatu aravuga ko mukura ikigari kwa Rayon burareberwa mu ndorerwa mu yindi match ayiguje nindi itima Match ureba match pare. Reka tubyemere tujye kuri table urutonde. Match ureba match. Mukura 15 na ifite 13. Hari impamvu itwereka ko iyi match Rayon Sports idafite amahirwe yo gutsina mukuru. Ku rutonde mukuru iri imbere ya Rayon. Ifite 15. Uretse kuba ngo Rayon ifite ikirarane. Nacyo tutizeye ko zatsinda police. None se washingira kuki?
mukuri arusha Rayon Sports amanota mukuri asuye ape ni ikomeye nifite ibikombe bine bikurikije bya champion utaranga musanze kuri imbere musanze kuri imbere Rayon Sports musanze zasoza imbere ya Rayon ibyo kuri imbere no kuri inyuma nge simbere bicyo ndeba niye kare nibyo navuze ntabwo indorerwa mu gukomera kwa mukuri reberwa kuri Mbauma no koroha nago bireberwa kuri Etoile du Reste match ibarwa nka match kubera ko yakinwe match biritima nta match isa nene mupira w'amaguru Guardiola aragenda akanyagira Manchester United yahura na Newcastle agakamba kandi kamukuramo muri Carabao Cup bisobanuye ko Newcastle ikomeye ntabwo bisobanuye ko Newcastle murenze match ubara match abafana abantu ni batabare kuri Jose Bahari 11 abafana ba Lyon Sport 11 arabamanura 11 abantu nagihindutse bagiye no muri camp mu kanya ariko se ko buretse manze namamaze tugaruke tubavuga mu kanya tubwire nta mpinduka zirimo wayabyihoreye buretse 11 turavuga mu kanya itimana wowe oya abagiye muri camp nta mpinduka zirimo nta muntu uyongereyemo barajyamo bose hanyuma bazabacaga tugaruke mu kanya